Shalom shalom, Yesu ashimwe, Imana yacu ihabwe icyubahiro, Kirisito yubahwe. Hari akaririmbo ndamukanye cyangwa se indirimbo numva indimo, reka tuyiririmbe tumanikire Imana amaboko. Nkunda kuvuga ngo gusenga mu gitondo bigira umumaro. Umunsi wawe ukasenga, ukagira icyo ubwiye Imana, ugashima Imana, cyane cyane gushima Imana. Nkunda kuvuga ngo twe kurutwa n'inyoni, ahubwo dushima Imana. Shimira Imana urukundo rwayo, imbabazi zayo. Tukibyuka twumve tugomba gushima Imana. Ushimira Imana impano y'ubuzima, kubaho, umwuka duhumeka ku buntu. Imana yacu ihimbazwe kubwaho gusenga mu gitondo, kubw'iyi gahunda, kongera kwibutswa gusenga mu gitondo, twe kunyagwa gusenga, guhimbaza Imana. Mbere yuko dutangira ibyacu, twibuke gusenga, gushima, cyane cyane gushima, gushimira Imana. Umwami ashimwe. Reka ndirimba ako karirimbo, Imana yumve ko hakubiyemo amashimwe yose yanjye y'iki gitondo. Nzaterura ndirimba ibisingizo by'Uhoraho, by'Uhoraho, nzaterura mvuge ibigwi byawe Nyagasani. Haleluya, kubw'urukundo nkunda nzakurata iteka, kubw'urukundo nkunda Dawe ruko nzakurata Mwami, nzakurata iteka, kubw'urukundo nkunda Dawe rukomeye. Nzaterura ndirimba ibisingizo by'Uhoraho, Uhoraho, nzaterura mvuge ibigwi byawe Nyagasani, Nyagasani, nzakurata iteka ryose, kubw'urukundo nkunda Dawe rukomeye. Nzakurata Mwami, nzakurata iteka, kubw'urukundo nkunda Dawe rukomeye. Haleluya, nzaterura ndirimba ibisingizo by'Uhoraho, Uhoraho, nzaterura mvuge ibigwi byawe Nyagasani, Nyagasani, nzakurata iteka ryose, kubw'urukundo nkunda Dawe rukomeye. Nzakurata Data, nzakurata iteka ryose, kubw'urukundo nkunda Dawe rukomeye. Shimwa Papa kubw'urukundo nkunda. Njyewe nari kure y'amasezerano, nari kure iyo ngiyo, ariko Yesu aramfata, anyinjiza mu rugo, angarura mu rugo. Ubu nitwa umwana mu rugo. Dawe ndagushima, Data ndagushima, Papa ndagushima, Yesu ndagushima, Mwuka Wera ndagukunda uva ku Mana, wowe mufasha nahawe mu butatu bwera. Ndashimye, ndabishimiye Imana, ndagushimiye Yesu. Mwuka Wera wumva ko ngushimiye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibyo munkorera ni byinshi, umugambi mumfiteho ni mwiza, ibyo mugambire mu butatu bwera kuri njye ni byiza, sinabibara. Ahubwo ndashimiye iki gitondo, ndabashimiye, nshimiye ubutatu bwera, nshimiye impano y'ubuzima, nshimiye kuba nkiriho, nshimiye umugambi wawe mwiza Mana, nshimiye imbabazi wangiriye, nshimiye ubuntu, ubuntu, nshimiye urukundo rwawe. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana ry'umunsi, Zaburi ya 30 murongo wa 6. Zaburi ya 30 murongo wa 6 aravuga ngo: kuko uburakari bwe ari ubw'akanya gato, ariko urukundo rwe ruzana ubugingo. Ahari kurira hararira umuntu nijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Haleluya, haleluya. Ngo kuko uburakari bwe ari ubw'akanya gato, ariko urukundo rwe ruzana ubugingo. Ahari kurira hararira umuntu nijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Umwami yubahwe, Umwami yamamare. Haleluya. Hari igihe umuntu agendana ikintu, uburakari bw'Imana, Imana imufitiye uburakari kubera ibyaha. Inshuro nyinshi ni ibyaha, Imana yanga ibyaha, ariko iyo tubyihannye uburakari bw'Imana butuvaho. Iyo tubyenye, tugaca bugufi, tugasaba Imana imbabazi, uburakari bw'Uwiteka butuvaho, ngo kuko uburakari bwe ari ubw'akanya gato. Imana ihora itegereje ko tubyihana, Imana ihora itegereje ko tubyikuraho, ko rimwe na rimwe hari igihe tugirira umujinya ikaduhana, ikaducyaha. Hari igihe Imana yarakaye i Sodomu rwose irabarimbura. Hari igihe yarakaye mu gihe cya Nowa irabarimbura, ibakuraho. Ni ngombwa ngo natwe twikebuke, dukore ibyo Imana ishaka, kuko yo ubura ntabwo ari Imana irakara ivuge ngo ubwo urabyishe burundu ntugaruke. Data aradukunda. Iyo tubyemeye, tugaca bugufi, tukamusaba imbabazi, aratubabarira, ngo kuko uburakari bwe ari akanya gato. Twe kujya mu byaha, twe gukora iby'Imana idakunda, ibiyirakaza tubireke. Nubwo uburakari bw'Imana ari ubw'akanya gato, ariko twe gukora ibituma Imana yacu irakara, ibituma Data arakara wo mu ijuru, bituma Papa wacu arakara. Ngo urukundo rwe ruzana ubugingo. Ni ukuvuga ngo iyo wihannye, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo Uwiteka acungure abari mu isi yose, agirire neza abari mu isi yose, ibyaha byacu biduhanagurweho. Byose yabikoreye mu rukundo. Hareruya, hareruya, hareruya! Urwo rukundo rero nirwo ruzana ubugingo, kubabarirwa, kuba yaratubabariye, kuba yaraduhaye Yesu. Ni uko Imana idukunda kugira ngo tugire ubugingo buhoraho. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, Yohana 3:16, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Ni ukuvuga ngo kujya duhabwe ubugingo buhoraho. Uwemeye urukundo rw'Imana, akicara mu mbabazi, mu kwihana, mu kubabarirwa, uwo nguwo agira ubugingo buhoraho. Ariko utabyemeye nta bugingo, uburakari bw'Imana bumugendaho. Uwanze kwihana nta bugingo, uburakari bw'Imana bumugendaho. Ariko ugarutse, urukundo rw'Imana ngahora ateze amaboko ngo atwakire. Ahari kurira hararira umuntu nijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Uru rukundo rw'Imana rutuma tuvuza impundu. Uru rukundo rw'Imana ruturemera impundu. Uru rukundo rw'Imana rudushyiriraho impundu. Ibyo twacamo byose, twaryama tubabaye, twaryama turira, ariko hari igitondo Uwiteka ajya arema, hari umunsi Uwiteka ajya arema, hari isaha y'umunsi Uwiteka ajya ashyiraho. Hareruya! Umuntu wese akabona igitondo cye, tukabona impinduka. Ariko uraharira umuntu nijoro, hari igihe ijoro rigwirira umuntu kandi ari ku manywa. Ariko turashima Data, nubwo amajoro yaba ameze ate, Uwiteka yakora igitondo cy'impundu kikagaragara. Ndakwifuriza uyu munsi ngo winjire mu gitondo cyawe, impundu zivuza impundu. Aho umuntu aririye hose, ijoro ryari rikubundikiye, icyari gitumye ijoro rikugota, ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, nijoro ukajya kuryama ubabaye se, ukabyuka, ariko mu gitondo ujya ubyukana amashimwe, ujya ubyukana indirimbo, ujya ubyukana igitangaza cyawe, ujya wakira igitangaza cyawe. Reka dusenge ku bw'uyu munsi. Ubwira Imana ngo: "Mana, nciye bugufi." Aho wihana, wihane ugaruke mu rukundo rw'Imana. Aho wihana, wihane ugaruke mu mbabazi ze. Icyo wumva umutima wawe ugushinja cyatuma uburakari bw'Imana bukugendaho, bukuzuraho, ukamera nk'isodomu, ukamera nk'abo mu gihe cya Loti, oya, ntibikabe, kubera ko urukundo rw'Imana rurahari, agutegeye ibiganza. Niwemera kwihana arakwakira, urababarirwa, wicazwe mu rukundo rwe, urababarirwa, ugira ubugingo buhoraho. Ikintu cyose wumva kigucira urubanza ukihane, hanyuma ubwire Uwiteka ku munsi wawe ngo: "Ahari kurira hararira umuntu nijoro." Ereka Yesu ijoro ufite. Ushobora no kuba ari mu gitondo cy'umunsi ariko ufite ijoro. Ereka Yesu ikintu gitumye urira, ereka Yesu ikintu gitumye urira. Reka usenge, ukibwire Yesu ngo: "Ariko mu gitondo impundu zikavuga." Ubwira Imana ngo: "Ndemera igitondo." Ubwira Imana ngo: "Ndemera igitondo cy'amashimwe." Ubwira Yesu ngo: "Nshyirireho igitondo cy'amashimwe." Kuri uyu munsi Uwiteka akikuremere, Uwiteka aguhe igitondo cy'umunezero. Aho waririye, Uwiteka agusetse, Uwiteka akunezeze. Data, ndagushimiye. Papa, uri mwiza, mu mbabazi zawe biracyashoboka, utugirire imbabazi Imana. Kubw'uyu munsi dutangiye twihana. Twagushimiye urukundo rwawe, ariko turihannye Mwami, utugirire imbabazi Imana. Ibyaha byo mu mitima yacu, ibyaha byo mu mirimo yacu, ibyaha byo mu ngo zacu, ibyaha by'urubyaro rwacu, ibyaha by'abo twashakanye, buri cyaha cyose cyatubarurirwagaho, impapuro zose zaturegaga, izo zose zidukurweho, kuko Yesu yazibambye ku musaraba. Mu izina rya Yesu, amaraso Yesu atwoze akanini na gatoya, ibyaha by'inyongobezabugingo, ibyaha abantu bakora nkana. Mwami, tubabarire, duciye bugufi uyu mwanya, imbabazi zawe zitubeho Mwami, amaraso Yesu atwuhagire. Mwami, turifuza guhagarara mu rukundo rwawe, turifuza ko urukundo rwawe rutuzanira ubugingo. Urinde ubugingo bwacu Mwami, urinde amazina yacu uyu munsi agume mu gitabo mu izina rya Yesu. Ubwo Yesu azahagarara mu kirere agahamagara amazina, natwe tuzumva amazina yacu twitabe, natwe tuzumva amazina yacu mu izina rya Yesu Kirisito. Wari ku rukundo rwawe ruzana ubugingo, aho niho duhagaze Mwami. Ubugingo bwacu burindwe, burindwe, burindwe mu izina rya Yesu Kirisito. Mwami wacu, Mwami wacu, ahari kurira hararira umuntu nijoro, ureba ibituriza amana, ureba ibitumye turira, ureba ibitumye amajoro abantu barira, urebe Mwami amarira y'abantu ari mu mitima, urebe Yesu. Nyuma y'imbabazi nta rubanza, nyuma yo gushyirwa mu rukundo rwawe hariho guhozwa amarira. Dushyireho igitondo cy'umunezero. Uyu munsi turawusengeye, utwuzurize amashimwe, utwuzurizemo guseka. Ahari hari umuntu nijoro, mu gitondo impundu zikavuga, uduhe kuvuza impundu uyu munsi. Buri saha y'uyu munsi tuvuzeho impundu, buri gihe cy'uyu munsi tuvuzeho impundu Mwami. Mu gitondo tuvuze impundu, mu gicamunsi cy'uyu munsi tuvuze impundu, umugoroba w'uyu munsi tuvuze impundu. Uduhe kuvuza impundu, impundu z'abanesheje, impundu z'abatsinze, impundu z'abagiriwe neza n'Imana, impundu z'ibirori. Impundu zawe ni nyinshi Mwami, uturemere impundu dukeneye, uduhe impundu dukeneye Mwami, uduhoze amarira, uduhe kukuvugiriza impundu z'amashimwe, uduhe impundu z'amashimwe Mwami. Uyu munsi mwatuyeho impundu z'amashimwe, uyu munsi numva inkuru nziza zituma mvuza impundu z'amashimwe, uyu munsi numva ibyo wakoreye bene data bitumye mvuza impundu z'amashimwe. Uyu munsi Yesu, nakire mu buzima bwanjye impundu z'amashimwe, uhoze amarira, ahubwo uhinduremo ibitwenge, uhinduremo impundu z'amashimwe Mwami. Urakoze kubw'uyu munsi, urakoze kubw'impundu turemeye, urakoze kubw'impundu wamanuye, urakoze kubw'imbabazi wamanuye, urakoze kubw'urukundo rwawe rutugose, urakoze Yesu kubw'ubugingo bwacu, kandi ko tutazarimbuka, kubera ko ubugingo bwacu ari wowe wabuduhesheje, bugumye burindwe. Ubugingo bwacu ubufite mu kiganza. Haleluya. Izi mpundu zomatane n'amazina yacu, izi mpundu waturemeye zomatane n'umwuka wacu, izi mpundu zomatane n'uyu munsi none n'ibihe bidashira. Amen. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Shalom, shalom.